我要弄你，弄你，弄你。你干了，你干了，你干了，你干了，你干了。哪哈干了的？哪哈干了的？哪不过你？哪不过你？哪不过你？哪不过你？哪不过你？哪干了？你我干了，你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 干了，
ari kintu kibaye arahepo iki kisifurira ari we hari umuntu hiriye irimira yose bunguri bunguri n'amagufuramirana reka da nagari kibari hari umuntu umwe ikese amitsinge reka da nagari ikese bari hari umuntu maze fanta ikese ndarije bitse musaza aya makuru y'umpite ndaye kugurisha nako nayo guhera ubusa ako cy'umukunda amafaranga batunze ubundi yaba amafaranga bundi mwimese aya mbwira amafaranga urayamba ndabona kugira ta yambaye nose nako so wanyibwire nose nako uhinkuru tango ndakintu mbaye nkurambira inkuru inkuru ndayikubyira mbira inkuru ukuntu bigenze ari umugabo wasohokanye n'umugore n'umukobwa ari akinyuma umugore we sigaye umugore we aza kuguruka hejuru aturuka ngiriye ugendera hejuru ku gatero umugabo aramubonye akanabasukabyo wahetse kubona la story none umugabo amaze kubona muri filime uri kubimbira gute none umugabo amaze kumubona ari kaga ashigukira hejuru umukobwa ngo uriya mugore wawe ngo ni umurozi wagira ngo yarasanzwe ari aturutse hejuru gukira abanye gye ngo ndumwe njye ndi baje kuno ku mugore agenda akore genda genda musa twigendere mwa yo reka twirebe ibyo bintu reka nibaze bite uretse ntambutse ndi huse ndi kuguruka tugende kamera mahe nza mbarirwa ibye amuke kamanuke kamanuke zana ruguru banira story bati hano hari umugabo yasohokanye kizungereza bati umugore waze mu biyera guruka buruka wagurutse koko nagurutse rwose uraguruka uraguruka nabonye nange ngera hano byagenze ute mbyira je wunaga ngiye ku mugabo wanje kwanci nyuma ariko ngura gihamya hari umugore duturanye andengaho nk'ingo zigera murenye arambira atari ko ko babikubwira ukabihakana waje nka kujyana ku muvuzi akakurebera uko byifashe ubwo utuye wundi ubanyiriweho njye nuye Kigali naje nanayoboza ngenda nyoboza mbamugezeho ati wa mubyeyi we ko ndewe ufite agahinda kenshi ikibazo ufite kuri urabyibushye urasa neza ariko ufite agahinda ku mutima ariko ntunkoreho menye nawe ufite ibyo bidayimoni bitankoraho kuko ntabwo waguruka ngo ntunkoreho ndamugana n'umugabo wanjye amaze iminsi ine adataha naramubuze ambeshya ngo ndi safari telefoni niva ku gutwi nkanigiye muhamagara simubone nuko mba ndaje ndamutekerereje arambwira ati rero wa mubyeyi reka nkukorere gahunda zawe atariko nawe ibiri bukubeho ubyirengere ati reka nkurebere ati umugabo wawe ko ndeba ari ahantu mba yambwiye ku musenyi yabikwerekaga se yambwiye ku mucanga yabikwerekaga ukabibona yarakuriye karagaga ibintu nkabona arakubita ibintu asanzaguza akambwira ati dore ndamubonye ari kumwe n'umukobwa w'inzobe ya nkuko itagira ibara rimwe yaririmo ntabwo nayibonye nabonye ihubwo nimba ari baba nimba ari ihembe sinamenye ndumva mfite ubwoba oya tubwire nuko aba nkubise ku kantu sinzi amagambo yavuze avuga sinamenyamo na rimwe nubwo nashobora kubisobanura nawe shidutse anshize ku nimba ari inkoko tuyiza naho twese tuba tumusanze ku mazi ari kumwe n'uwo mukobwa muteruye wavuye i Kigali ku nkoko pakaranga gisenyi nta n'iminota itanu yashize tuhageze uwo munyenga waryohaga se wicayeho ubona urahageze nabonaga byigira guca nkavuga ni nguye niwe ndaguye ati humura nuvuze indunda guteza abakurambere urimo guseka nifitiye n'ubwoba ndakubuje gusa utababazanye imitongero ndagukoraho nawe bikuveho muhageze byaremeze bito ntibyagenze ute ndareba hirya no hino ndavuga nayiwe mbona do nahise nicara hariya ndatitira igitengo kiranyica mpinda umushyitsi mbiri cyokeri birukanse bagiye ubu nta n'uwo wabona sinzi naho yagiye uwo muganga se hari amahirwe wagize kubona nimero ko avuga uti muganga nzakunzongera nkubaze nkurangira abandi bantu bacima abagabo babo cyangwa wasubire kuri mureka njye nimureka ntabwo namureka umuntu ukwereka akakwereka n'umuntu uri mu mazi uri mu mazi ateruye n'umuntu ku ruhande bakikiranye barimo baca bahana ngo nimba ari cinazi nimba ari ibiki ayita ciyazi ngo ni ciyazi basomanyaho bagira gute ntabwo namureka njye ntabwo ufite se bwo wagiye mu baganga mu bantu ba kinyarwanda abenshi bakunda kwita abapfumu ngo babwica isi hari ikintu nakoze nimba nagiye kwibariza ubwo nakoze ikosa
Ndarivyo mboneye kugisenye rero kukivu kumazi narinjenje kureba darizo ni why Kivu Fest ryo kuvanwa ngaho kugisenye ikajanwa kukibuye ariko ibyo mbonye